yahinduye umupira rero mwiza maze Nshuti Inosa awitaba neza kuko ushobora gushyiraho umutwe washyiraho umutwe sidika umupira ukajya hejuru cyane ari yari giye ni timing nziza nabonye kuri cyambere na mbere kuri Nshuti mbere yuko Djihad atamora santere yari hagati y'abamyugariro babiri b'ikipe y'igihugu ya Libya timing nziza mu byukuru nge navuga ko ari gitego bona ko cyoko baranize no muri entraînement kwidisponibiliza uko tusoka muri bamyugariro babiri b'ikipe y'igihugu ya Libya wa mugari nta bintu byinshi yatekereje no barukwije rekandeke gushyiraho umutwe mbe nakiraho n'igituza ikintu cyamufashije abakinyi bose ku myanya yose uhereye ku muzamu nta mukinyi ubaho muri imisi udafite icyo bita ngo lecture du jeu cyane ikintu rwose ntabwo mbiyaho yabo muzamu umuzamu par exemple fiacre anticipe ikintu kigiye kubaho yes urakoze umuzamu fiacre niba muzi hari umupira w'umucomekano yihutiye kuza kuwufata uko yabibonaga defense centrale wanjye arakererwa ira ni lecture du jeu la lecture du jeu ni iki nuvuga ngo nukugerana n'umukino ukareba icyo ugomba gukora ku byo arabakinyi barangara umupira ubagwaho ariko wo centre normalement centre arabona ko ije muri zone muri metere 6-3 zizamu ngende umwataka ngoma kugira iyo presence centre yaje ikindi cyakabiri cyamufashije ubundi nta mwataka ugomba kwizera ngo buriya ngo nyezamu yamaze kufata kuko ari no muri zone ya nyezamu tubigije ukuri nyezamu buriya yamaze kufata ikindi buriya ndi muri batefanseri batatu no ngomba gushaka amahirwe yanjye ngomba kuyakoresha cyo ni cyakabiri icyagatatu ngomba gukora cyo bita lo minimum nkuko Sidiki yavuze shora gushiraho umutwe bigahomba shora gushaka kugura bigahomba ariko ikidari cyanye ndakizeye nicyo nshoye urabona Sidiki nkaburiya no kutera neza Sidiki ikidari cyanye nicyo ngomba gushoramo hariya ndomba kuba siri kwimupira nawugeje muri Ricardo vraiment ngiye we numva ko credit ku mudef kuri Djihad ukora izo initiative zo kugera imbere no gutera centre nziza interieur du pied ariko sana sana iyi travail y'umwataka nge nayo Djihad yakoze centre yimye ubusi y'umudefenseur n'umuzamu kuko hari ubundi umupira deziruciye muri zone de verite muri kare aka metero zingahe umuzami cyasabwa cyoroshye nukukuraho ubundi ni ese mwabonye kuri ya centre aka deviation kabayeho gatoye ku mudefenseur kayise kayizamura kayira yirenza kayirengeje tubanze dushimire umukinyi mu ataka wacu ikintu yagitsinze kuko mu ataka igitsindo naho gitsindisha ivi naho gitsindisha ugutwi naho igemo nivyo yapirurenga karongo nivyo yakoze ariko umuzamu wari biya burya niwe yaduhaye igitego kubera umuzamu yusohotse uri umuzamu ntukore kuri balo uba wamaze kubirangiza oya narubwo hariya umuzamu avuga ngo ni ugusohoka nicya kindije she yavugaga rectire y'umukino turimo turaha credit umukinnyi Nshuti wakoze rectire nziza ariko itego cyavuye ni umuzamu wananiwe gusoma trajectory y'umupira ngabe ya udivi iyo rero yayikoze arayipeya nyine icyo rero cyakintu kiza yese y'umwataka aho umwataka atandukana n'umudefanseri wowe ntaguva mu mukino kandi ugomba gukurikira action kugeza irangiye ko kurebye no ku mashusho Nshuti yakurikiye cyane nubwo itameze neza gukurikira ijana ku ijana twarayibonye ku mukino wa Benin Manditeri umukino wange yaratubwiye ngo nabonye ko umudefanseri yawuteye uriko umupira waje widunda kuri manda nikanze ko umudefanseri yawuteye nikanze nabonye ko umudefanseri yawuteye yasimbutse mbona yawuteye ariko manzi rero manzi nawe nyine hari gihe aba distre kuko nuno munsi muri match yeje oya turi kuri action bugunye kuri action oya ngewe navuga ko nicyo tandukaniro rya manzi na Nshuti kuko Nshuti we ntago yikanze ko muzamu ari bufata umwataka mwene umwataka agomba guhagarara ahantu ha dabor guhagarara ahantu hanya aho mu kinyaka ntago yisifura oya mwene umudefenseur wenda zirashatse kubyagura ati njya mbona na ashobora kurangara muri match kuko nuko yabikoze no muri match yabikoze muri match ariko manzi ushize shene wambwiraga ati uyu muzamu wa peri yatarakura akantu ngo muti mushiduke ntabwo baratangira gukina manzi nabo buri ya x ikimara kuba ahantu niba ari ukunyerera niba ari ukunama yarahaye igitego mu ukuntu ajija barikaza uko abona atekereje kenshi ubundi manzi kuba muzi bajya bavuga ngo manzi agira ingusho iyi ngusho yemu yirenza amahoro ibikurikira bikina neza nahise niruhutse ahubwo turi hano mwiza twabaye tuti birarangiye nahise niruhutse mvuga ngo mu match birarangiye ingusho kuviti murenze igitego cyagiyemo ariko mu kwihuta
tuzagira no mwanya wo kubigaruka ejo na David turi kumwe. Amavubi ntaga ari adversaire detaille twahuye nawe ntaga ari umwadversaire uteye ubwoba wa wundi uvuga ngo hago yivango ni Koreas vuba Koreas muri Koreas wa wundi uvuga ngo wenda ngo mararokotse cyangwa mugize gute akasa mutwe yego ni kipe yakinikaga ya Libya mico rwose ni kipe ye sibateye ubwoba cyane pe cyangwa se kurundi ruhande n'amavubi yazamuye urweko navyo birashoboka kuko n'amavubi mu mukino yagize tire cadre 3 n'amavubi yabonye corner enye n'amavubi ya niyo ariye umupira ku buryo kuri ngiye mbona ari amavubi yazamuye urweko mbere na mbere nabyo boya twamune yavuga gutyo ari nayo mvuga ngo uko agena azamura urwego abakinyi ni bafatireho bakomeze kuri yo momentum yabo sibyo gose nubwo twageze kuri inshuti no kugitego ariko hari umukinyi nanone numva amasegonda abiri tuye kugarukaho gukora kuri baro ni kimwe ariko baro ya ntibe sterile nigira ikitanga Kevin ufite travail ugiye kureka ngo kureka GPS Kevin yirutse ibirometero byinshi ariko Kevin aho umupira wose uri ugomba kuburi sinzi konsinye yarafite no hari ikintu kigaragara Kevin aho umupira uri ariko ubone mu kibuga wagiye mu kibuga kuko ubuzi gukina umupira hari konsinye umutoza ashobora kuguha ariko nahe hari nawe ukusoma umukino no kwitwa umupira tumo turabe wa none ni jeu de position uhagarara wundi Kevin umwanya bagushyizemo nuwuhi tujye twumvikana nta mukinyi utakaza umwanya we ushobora kugira icyatanga gihambaye watakaje umwanya wawe niba turimo turakina ka 3 turwa turwa washize hari ya tabure ya ka 3 turwa turwa umusantinere ni civil rwanguka box to box ninde ni kapiteni Djihad siko bimeze Kevin urakina he Kevin uri gukina he urakina inyuma ya nunze ya Nshuti Kevin urakina kwa Georgia Kevin urakina kwa Jibere barafinda yes niba usipoze gukina kwa Nshuti urakina imbere ya Djihad urakina inshuro zingahe uri umuntu mukuru wo kugira ngo utekereze nyina avuga ko amanota no kuri cya gitego cya badutsinzi yari inyuma yari inyuma byo kuri wavuga ko Kevin amanota yabonye make mu mukino tubigije kuri epuruta Kevin wakoze ibirometero byinshi wiruka Kevin wakoze umupira inshuro nyinshi Desire akose umupira wakoze wakoze uti il faut avoir cette intelligence kuko no gutongana kuriya ubwabyo bigukura mu kino nkuko bavugaga no gutongana kuriya ni kwerekaga ko adversaire arakine yes adversaire arakine ariko banza ukine tubirebe hari abakinnyi bacu bafite experience nibyo bavuga kwa Manzi Manzi rere rishobora kubafata bugatsinwa igitego bitari na ngombwa donc harimo akantu nabonye mu ikipe y'Amavubi Desire kubakinnyi bafite igihe kinini bakenamo hariya hari akantu babonaga ati Libya irakinika Libya nabonaga makano ko kuva mu mukino rimwe na rimwe Certo imaze gutsinda igitego cya mbere Libya ari kunabonye bava mu mukino kujya kuno kukwijyamika kuko utesha umwanya byatumye biha confiance abakinyi b'Amavubi ariko nabo bajya muri exe bajya muri exe urakoze kuri hotel nkuko babivuga nka Kevin vraiment no munsi kuri ya match yeje yatakaje amabaro menshi bitari ngombwa ari ngombwa ugasanga ushaka gukora ibintu byinshi ugashaka kwiruka ikibuga cyose hariyo yatakaje minota yanyu bitari ngombwa takiri tari ngombwa kandi ugasanga na baro ufise na baro ni mutanze ubona ko giye gufasha ikintu harundi muntu harundi mukinyina none uva mu mukino vuba ukubona abayimo kano abikora no muri club Claude niyo mwabonye akisho ya nyuma ikipe rishi igite Claude yatanguye match nabi nawe nyine ntago bishoboka ko wowe afite kuna switching off na ukuntu yava mu mukino vuba ejo iminota guhera ku munota wa nk'uwa 20 kugeza nko ku munota wa 45 yari ari ku rwego rwiza ari namana kinana neza ariko afite kuna switching off umuntu ngenzana moza Claude kuje ucuje mu switching off kugira ngo match yarangiye kuri wowe kandi match tarara network ikavaho network ikavaho hari gitego yari atanze kuri azamu ku munota wa nyuma match nabira yarangiye no ku munota wa nyuma je ni barakanuka ise ni barakanuka adversaire rimwe araza urabona ko ahubwo uri kwegera fiacre ahubwo kugira ngo usohoke kuri adversaire umwegere ahubwo adversaire agenda usubira inyuma umuha chance cyari gitego kigaragara taho ndivuga ngo abakinyi bafite experience no kwitonda hakaba beaucoup plus de concentration kubera ko imikino itandatu n'ama detail gato gusa utakaza match ikindi rero nanone umuntu yagaruka ku ikipe y'igihugu mbere ko tunumva umutoza uko yakiri note rimwe yabonye anganya n'ikipe y'igihugu ya Libya si match mu ikipe y'igihugu ntago bona ukazi yo 3-5 we watsindamo igitego kimwe Nshuti yatsinze igitego ariko yabonye izindi okazi ebyiri ziri netena nako gutsinda igitego hari ahantu yakurikiye umupira neza nkuko yari yabikoze
umuzamu umupira nirwa kuwufata umuzamu wa Libya byagaragara uko ari muhoga ariko gusoza igikorwa biramugora na premier imitano uko franchement nibyo Amavubi arimo aragerageza kwitwara neza muri no minsi ariko dukeneye imbaraga mu busatiri sport ni igitego sport ni igitego cyane dukeneye imbaraga mu busatirizi ngewe sinanavuga ngo ni imbaraga cyane kuko uburyo baba bwabonetse nk'uburyo twabonye nko mu gice cy'ambere n'uburyo bwinshi birasaba yuko mu byukuri kuko ku ma equipe y'ugo uburyo si bwinshi kuko si club uburyo si bwinshi buri waburi buboneke ese uburyo buri buboneke burabyazwa umusaruro ko turawusha uburyo bwinshi ese twakenera izindi ramforo cyane cyane hari hagati imbere cyaza kugabanya iyo gap nyine kuko uburyo bwo buraboneka usohoka kwa Nshuti mu kibuga ugashyiramo uyu mwana Didier we byahise interface pe ona rwose bwana interface bimugoye gusimbuza mu kibuga Gilbert agasimburwa na ruboneka fazari yajya droite basi yajya droite nibwo nabibonaga byibuze sumuwinga ariko urumva oya niba nurugero she byari sawo muri kuvuga kuko muri kuvuga niba nurugero wowe Frank Trosten Jimmy Mulisa na Ivy Rwasamanzi mu bantu mwamagaye baba winga bagakwiye gukina kuri iyo myanya Haji na Muzungu na Bunyatari no kuri list badashobora kujya no kuri list kandi araba winga de formation Natural wingers ukajyanamo Gerete ndetse na Ruboneka ukabahengeka aho harimo travail imbere igaragara niho hano yo muravuga ati ministeri federation ugiye kurana n'amanota y'abataka dufate barafinda dufate Jojea na Nshuti nawe yatsinze igitego amanota ni make urabona yuko point faible amayeri Jojea na Gilbert barafinda sinzi ko bagera na 5 kwicu oya ni nka 3 amayeri y'umukino y'Amavubi umutoza yari yashyizeho baro yageraga imbere yahageze n'uburyo bwabonetse bavuga ngo Boroni yahageze ku mayire matozo kipe cy'ugo yarashyize yanahageze ari nayo mpamvu twabonye cyane Nshuti kurusha abandi bo ku Rwanda rutse nabandi bo ku Rwanda prema Nshuti yakoze match yikamase ariko Nshuti usimbuwe na Didier byabiguye mu maso abonye ko peut-être azategeza ubusu ya Gitego nawe muri aksi nuko twagize Libya yari muhogo tari ikipe ikomeye mu minota 10 ya nyuma ari ikipe yindi yari kutubonamo igitego cyakaje oya buriya ikipe yose mu minota ya nyuma iri mu rugo ikipe yose iri mu rugo mu minota ya nyuma Sidiki irataka ni nkuko natwe twatsinze igitego na Benemach karangira turi kuyivugirizaho induru twayatatse bigaragara ariko ku rundi ruhande mu gukina byoroshye biragaragara ko akenewemo izo mbaraga rimwe twari bonye bari mu nzira bagaruka i Kigali bagira i Kigali ninjoro Frosten ni umutoza ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi reka twumve ko yo yaryakiriye kuri mikuru ya mugenzi wacu Bayingana David uri kumwe n'ikipe y'igihugu. I think it was this expected hard match and it's hard because the situation to come here then to come out of the airport